Muraho neza, turabasuhuje mu izina rya Yesu Kirisito. Imana yo mu ijuru ibahe umugisha. Amazina ni yayandi, nitwa Manirakiza Celestin, niyo mazina yanjye, aba ndi umubwirizabutumwa bwiza bwa Yesu. Ndabasuhuje abakunzi bacu ba Dufitimana TV, nari mbakumbuye. Shalom shalom, aho muherereye hose, abadukurikirana, Imana yo mu ijuru ibahe umugisha, abadushyigikira kubw'iri vugabutumwa ryacu, kubw'umutima n'urukundo mugira, Imana yo mu ijuru ibakomeze ibahe umugisha kandi ikomeze ibagure mu izina rya Yesu. Aho muherereye hose, abaherereye mu Bufaransa, Imana ibahe umugisha, abaherereye mu Bwongereza, Imana ibahe umugisha, mudukurikirana kuri Dufitimana TV, abaherereye muri Amerika, inshuti zanjye zose ndabasuhuje mu izina rya Yesu, abari muri Afurika y'Epfo, Imana ibahe umugisha kandi ndabifuriza amahoro y'Imana, abari muri Southland, abari muri Australia, bankunda bankurikirana kuri channel yacu yitwa Dufitimana TV, Imana yo mu ijuru ibahe umugisha kandi Imana yo mu ijuru ikomeze ibiteho. Imana ishimwe kandi Imana ihimbazwe kubw'uyu munsi Imana itugiriye neza, kugira ngo tuganire ijambo ry'Imana, twumve icyo Imana idushakaho, twumve umugambi w'Imana ku buzima bwacu. Shalom shalom, Imana ikomeze ibiteho kandi Imana ikomeze ibagirire neza. Reka mbere y'uko tangira kumva ijambo ry'Imana, reka tubanze dushime Imana. Imana iba yaturinze, kuba ugihumeka ntabwo ari imbaraga zawe, ahubwo ni imbaraga z'Imana. Kuba ukiriho, hari benshi batambutse, ntabwo ntacyo wabarushaga, ntabwo ari ifeza, ntabwo ari izahabu, ahubwo ni urukundo rw'Imana ikomeje kugukunda. Rero ukomeze uyubahe, uyubahishe. Reka dushime Imana. Data, mu izina rya Yesu, turagushimiye kubw'umugambi wawe mwiza ufite ku bantu bawe wiremeye mu bise by'amaraso yawe. Turagushimiye kuko udukunda kandi utwitaho. Oh haleluya, uri Imana nziza, uri Imana yo kubahwa. Duciye bugufi kubw'uyu munsi uduhaye. Waraturinze, urinda buri wese, urinda umuntu wese. Iryo ni ishimwe rikomeye mu mitima yacu, uhimbazwe Mana. Tujye kumva ijambo ryawe, reka ijambo ryawe rigire icyo rikora mu buzima bwa buri wese, rigire icyo rikiza. Wari ufite indwara akire mu izina rya Yesu, wari ufite ibibazo bigende kubw'imbaraga zawe, wari ufite uburwayi amaranye igihe kinini ukurweho n'ijambo ryawe mu izina rya Yesu Kirisito. Turatesha agaciro ibitavuga Imana byose ku buzima bwacu mu izina rya Yesu. Uruwera, urakiranuka, turagushima Imana kubw'ijambo ryawe. Mana, nkushimiye ndetse n'abagiye kuryumva, rikomeze ribohore, rikomeze rikize, rikureho ingoyi y'umwanzi Satani mu izina rya Yesu. Urakoze mu izina rya Yesu Kirisito, amen. Reka dusangire ijambo ry'Imana dusanga mu gitabo cy'umuhanuzi Yesaya. Reka dusome duhereye ku murongo wa mbere. Aravuga ngo umwuka w'Imana, umwuka w'Umwami Imana ari kuri njye, kuko Uwiteka yasize amavuta ngo mbwirize abagwaneza ubutumwa bwiza, yantumye kuvura abafite imvune mu mitima no kumenyesha imbohe ko zibohowe, no gukingurira abari mu nzu y'imbohe, kandi yantumye no kumenyesha abantu umwaka w'imbabazi z'Uwiteka n'umunsi w'Imana yacu izahoreramo inzigo, no guhoza abarira bose. Gatatu, turi gusoma muri Yesaya 61, guhera ku murongo wa mbere. Gatatu aravuga ngo yantumye no gushyiraho itegeko ry'Abisiyoni barira, ryo kubaha ikamba mu cyimbo cy'ivu, n'amavuta yo kunezerwa mu cyimbo cy'ubwirabure, n'umwambaro w'ibyishimo mu cyimbo cy'umutima wihebye, kugira ngo bahereko bitwe. Ibiti byo gukiranuka byatewe n'Uwiteka ngo mubiheshe icyubahiro. Nuko bazubaka ahasenyutse. Imana ishimwe. Bazubura amaso yabanje kubaho, kandi bazasana imidugudu yasenyutse, yamaze ibihe byinshi ari imyirare. Imana ishimwe, haleluya. Iri ni ijambo ry'Imana. Uyu ni umuhanuzi Yesaya, yari ariho ahanura ibintu bizabaho, ibintu bizakoreka mu mitima y'abantu. Imana ishimwe, haleluya. Rero tugiye kuganira ku ijambo ry'Imana. Ntwaye ikaze na karibu kugira ngo dusangire ijambo ry'Imana, twumve icyo Imana idushakaho. Haleluya. Iri ni ijambo ry'Imana riratubwira ngo umwuka w'Imana ngo yaje kuri njyewe kugira ngo mpumurize abarushye, abaremerewe, ngo kandi ngo yasize amavuta. Imana ishimwe ko yagusize amavuta yo kugira ngo uganirize abantu baruhuke, uganirize abantu bumve mu mitima yabo iguwe neza. Imana yaduhaye impano zitandukanye, ariko mu kuduha impano zitandukanye, hari abahumuriza abantu bakumva baguwe neza, hari abaganiriza abantu bakumva imitima yabo imeze neza. Yesu ashimwe. Uyu Yesaya ahanura ibintu bikomeye cyane. Aravuga ngo umwuka w'Umwami Imana ngo yasize amavuta ngo kugira ngo mpumurize abantu b'Imana, kugira ngo bagarure, mbakure mu bunyage, mbakure ahantu batari bishimiye, mbazane mu buntu bw'Imana. Imana ihimbazwe. Turashimira Imana ko Imana yaduhamagaye kugira ngo duhumurize abantu b'Imana, bongere bagire imitima yihumure mu buzima bwabo. Imana ishimwe. Hari ijambo ry'Imana tubwiye ngo kandi ngo yantumye no kumenyesha abantu umwaka w'imbabazi. Turashimira Imana ko hari umwaka w'imbabazi. Birashoboka ko umaze igihe kinini uri mu bintu bidafite umumaro mu buzima bw'Imana, ariko Imana iracyagufitiye icyizere, mwene data. Imana ihimbazwe. Imana iracyagufiteho umugambi mwiza. Imana iracyagufiteho umugambi mwiza, mama. Imana iracyagufiteho umugambi mwiza, papa. Humura, haleluya. Yesaya arahanura, aravuga ngo Umwami Imana ngo yasize amavuta ngo kugira ngo mbwirize ngo abagwaneza, kugira ngo mbwirize abantu bayo, ngo kuko hari umwaka w'imbabazi, hari umwaka w'imbabazi. Uyu munsi hari imbabazi zigarutse ku buzima bwawe. Wowe unkurikiye, uriho unyumva, hari imbabazi z'Imana zigarutse mu buzima bwawe, kandi imbabazi z'Imana zigaruka mu buzima bwawe, hari ibigiye gukoreka. Haleluya, kuko hari imbabazi z'Imana zigarutse mu byawe. Hari ibintu wagiye ukora bidahesha Imana icyubahiro, ariko hari imbabazi z'Imana, hari imbabazi z'Imana zigarutse mu byawe, hari imbabazi z'Imana zigarutse mu bawe, hari imbabazi z'Imana zigarutse ku buzima bwawe. Imana ihimbazwe. Yesaya akomeza ahanura, aravuga ngo mu cyimbo cy'ubwirabure, ngo mu cyimbo cy'ubwirabure, ngo Imana igusize amavuta. Aya mavuta yakire mu izina rya Yesu. Aya mavuta yakire uyu munsi. Ndahanura mvuga ngo Imana igusize amavuta y'ibyishimo, Imana igusizeho igikundiro kidasanzwe, Imana igushyizeho ubundi bwiza abantu batari bakuziho. Haleluya. Ijambo ry'Imana tubwiye ngo yasize amavuta. Imana igusiga amavuta mu kuri. Imana ihimbaza. Ngo yasize amavuta ngo yo kugira ngo mbwirize abantu ubutumwa bwiza bwa Yesu. Ariko turi mu mwaka w'imbabazi, muri byuzuye Mwuka Wera haravuga ngo turi mu mbabazi. Uri mu mbabazi. Haleluya. Ubyemere, uri mu mbabazi mama, ubyemere papa, uri mu mbabazi z'Imana. Wa musore we, uri mu mbabazi z'Imana. Wa mugabo we, uri mu mbabazi z'Imana. Wa mukobwa we, uri mu mbabazi z'Imana. Imana ihimbazwe. Imana yagusize amavuta kugira ngo ubwirize abagwaneza bongere bishime, bongere bagarure ubumuntu. Uzi ko abantu batakaje ubumuntu? Uzi ko ureba umuntu mugenzi wawe ukamwanga, ntacyo mupfa? Uzi ko umuntu umureba ukabona mbese yanapfa akavaho? Ariko hari imbabazi z'Imana. Imana ikugarutseho kugira ngo wongere ugire umutima w'imbabazi, wongere ugire umutima wo kubabarira, wongere ugire umutima w'imbabazi mu buzima bwawe. Yesu ashimwe. Haleluya! Ongera ugarure wa mutima wari ufite, wari muri Kirisito. Wongere ugire umutima w'umuntu, wongere ugire umutima wo gukunda mugenzi wawe, wongere ugire umutima wo kubana na mugenzi wawe neza, wongere ugire umutima wo kubana n'umuturanyi wawe neza, wongere ugire umutima wo kubana na mugenzi wawe mu kazi neza. Ariko nibwo Imana izagusiga amavuta y'ibyishimo, nibwo Imana izaguha amahoro mu mutima wawe, nibwo Imana izaguha amahoro yo mu buzima bwawe, ukabaho neza, abantu bakure bakavuga ati: "Imana yarabikoze, Imana yamugiriye neza, Imana hari ibyo yakoze mu buzima bwe." Ni uko ukwiriye kugira umutima w'imbabazi mu buzima bwawe. Imana ihimbazwe, haleluya! Imana iracyagufitiye icyizere, Imana iracyagufiteho umugambi wawe mwiza ku buzima bwawe. Haleluya! Imana iracyagufiteho imbabazi, Imana iracyagufiteho umwuka wayo, kugira ngo ubuzima ufite, amahoro ufite, ntabwo ari ibyawe, ni iby'Imana iguha, ni iby'Imana yaguhaye. Iby'Imana yaguhaye bikoreshe, izo mbaraga Imana yaguhaye zikoreshe. Haleluya! Wubahe abantu b'Imana, wubahe abantu Imana yahamagaye. Nibwo Imana izakubahisha, nibwo Imana izagutambutsa hakomeye, nibwo Imana izagushyira ahantu hameze neza, nibwo Imana izagushyira ahantu icyubahiro cyayo kikakugarukaho. Imana ihimbazwe! Hari umutima wari ufite mbere, ntabwo ari wo ugifite. Ongera ugire umutima w'urukundo mu buzima bwawe. Imana ihimbazwe! Hari ijambo ryanejeje hano ku murongo wa 3 ngo: "Yantumye ngo no gushyiraho itegeko ab'Isiyoni barira, ryo kubaha ikamba mu cyimbo cy'ivu." Imana igiye kuguha ikamba. Aleluya! Imana igiye kuguha ikamba. Birashoboka ko ari mu buzima bw'ubwirabure, birashoboka ko ari mu buzima budafatika. Haleluya! Ariko Imana yantumye ngo ongera ugire umutima w'imbabazi mu buzima bwawe. Nibwo Imana igiye kongera kugusiga amavuta, nibwo Imana igiye kugarura ubuzima bwawe. Ubuzima bwawe bwari bwarapfapfanye, ariko Imana yongeye iraremye, iremye ibifatika ku buzima bwawe. Itanze amahoro mu rugo iwawe, itanze amahoro mu kazi kawe, itanze amahoro mu buzima bwawe, itanze amahoro mu bana bawe, itanze amahoro muri famille yawe, kuko ugize umutima w'imbabazi. Kuko kugira umutima w'imbabazi, Imana itanze amahoro. Kubwo kugira umutima w'imbabazi, Imana igaruye ibyagiye, biragarutse. Kubwo kugira umutima w'imbabazi, Imana igushyize ahagutse. Kubwo kugira umutima w'imbabazi, Imana igaruye ibyishimo ku buzima bwawe. Haleluya! Ahari ubwirabure, Imana itanze ibyishimo. Ahari ubwirabure, Imana itanze amahoro. Ahari ubwirabure, Imana ikugaruyeho. Aha hari cover y'ubwirabure igukuyeho, igushyizeho indi cover y'ibyishimo. Ukubonye agiye kukwifuza, ukubonye agiye kuvuga ngo: "Byageze gute?" Uzamubwire ngo: "Ni Imana yabikoze kuko nagize umutima w'imbabazi." Uzamubwire ngo: "Ni urukundo rwagarutse muri njyewe." Haleluya! Uzamubwire ngo: "Ni Imana iri muri njyewe yabikoze." Uzamubwire ngo: "Atari Imana, ntabwo nakagombye kuba ameze gutya. Atari Imana, ntabwo nakagombye kuba ndi muri ubu buzima." Ariko kuko Imana igarutse mu buzima bwawe, kuko Imana igarutse mu bawe, kuko Imana igarutse mu byo ukora, Imana itanze amahoro, Imana itanze ubuzima, Imana itanze ibyishimo ahari ubwirabure. Iguhaye ikamba. Imana ishimwe! Iguhaye ikamba, iguhaye ikamba, iguhaye ikamba. Icyo ni cyo gihembo Imana iguhaye kuko kugira umutima w'imbabazi. Imana ihimbazwe, haleluya! Ijambo ry'Imana ni ijambo ribasha gukura umuntu ahantu yari yihebeye, rikamuzamura. Haleluya! Rikamugira udasanzwe, rikamukura mu adasanzwe, rikamugira udasanzwe. Yesu ashimwe, kuko Imana ikugiriye neza. Haleluya! Yesu ashimwe! Yesaya, Imana ikomeza imuha amagambo y'ihumure mu buzima bwe. Hari amagambo y'ihumure Imana iguhaye mu buzima bwawe, hari amagambo y'ihumure Imana igaruye mu buzima bwawe ngo ahari. Amarira, ahari ubwirabure. Birashoboka ko wararagurira mama, birashoboka ko wararagurira papa, ariko Imana iguhaye ibyishimo mu kazi kawe, Imana iguhaye ibyishimo mu rugo rwawe, Imana iguhaye ibyishimo mu mibereho yawe ya buri munsi, Imana iguhaye ibyishimo. Hari ubwirabure Imana ikuyeho, hari indi sura Imana ikuyeho. Abantu bagiye kukubona bagushima Imana. Haleluya! Abantu bagiye kubona ineza y'Imana igukoreye, abantu bafatanye nawe gushima Imana. Imana ihimbazwe, haleluya. Dusome kuri uyu murongo turi gusangira ijambo ry'Imana kugira ngo ubashe kuryumva. Ku murongo wa gatanu bavuga ngo abanyamahanga, kadusome ko duhere ku murongo wa kane, bavuga ngo nuko ngo bazubaka ahasenyutse, ngo bazubura amaso y'abajyanye yabanje kubaho, kandi bazasana n'imidugudu yasenyutse yamaze ibihe byinshi ari imyiraro. Haleluya! Iri jambo narihaye umutwe uvuga ngo Imana igiye gukora ibidasanzwe. Nk'uko uburyo wabonaga nk'ibisanzwe, ariko Imana igiye gukora ibidasanzwe ku buzima bwawe. Haleluya! Ngo Imana hari ibintu byongeye gusana. Imana ihimbazwe, Imana ihimbazwe, Imana ihimbazwe. Hari ibintu Imana yongeye gusana byari byarasenyutse. Haleluya! Yesaya akomeza guhanura, nanjye ndahanuye muri aya masaha, kuko hari ibintu byasenyutse mu buzima bwawe, Imana igiye kongera ibyubake. Hari imidugudu imwe n'imwe yagiye isenyuka, ariko haleluya, Imana igiye kongera kuyubaka. Muri wowe warasenyutse, muri wowe hari ibintu byinshi byasenyutse, ariko Imana igiye kongera kubisana. Imana igiye kongera iguha ibintu bizima. Haleluya! Oh, ngo Yesaya ngo abonye uburyo ngo ibintu bimeze. Haleluya! Ariko hari ibintu uburyo ubona, hari ukuntu ubona ukabona hari ibintu byarapfapfanye, ukabona ibintu byabaye nabi, ariko Imana igiye kongera gusana. Imana igiye kongera gusana mu mutima wawe. Imana igiye kongera iguha umutima w'imbabazi. Ya, haleluya! Hari ibyo igiye gusana mu mutima wawe, ibyari byarasenyutse. Rimwe na rimwe, haleluya, umuntu yakuzamura, ariko ni nawe ni umuntu yanakumanura. Rero hari ibintu byagiye bisenywa n'abantu mu buzima bwawe, ariko Imana yo mu ijuru iravuze ngo igiye kongera kubisana, iravuze ngo bigiye kongera kubaho, iravuze ngo bigiye kongera bigire umudendezo, kuko Imana itanze amahoro, Imana itanze ubwishingizi ku buzima bwawe. Haleluya! Oh, duhimbaze Yesu, kuko hari ibyo Imana ikoze, hari imibereho Imana itanze, hari ubuzima bwiza Imana iguhaye, wa mukobwa we. Haleluya! Hari amahoro wari warabuze mu buzima bwawe, wararaga udasinziriye, papa, ariko Imana kuko iguhaye amahoro, iraguha n'ibijyanye n'amahoro, iraguha ayo mafaranga, iraguha umunezero, iraguha ubutunzi, kuko wemeye kugira umutima w'imbabazi. Tanga imbabazi, papa. Tanga imbabazi, mama. Tanga imbabazi, wa mukobwa we. Tanga imbabazi, wa musore we, kuko Imana iravuze ngo ugire umutima w'imbabazi. Haleluya! Imana ihimbazwe, haleluya. Ngo aravuga ngo, Yesaya aravuga ngo hari imidugudu yari yarasenyutse yarabaye imyirare. Uzi ko hari igihe umuntu bamureba bakavuga, bakabona ko yabaye nk'umwirare, ukaba utakiri muzima, ukaba ubuzima bwaragiye, ariko Imana igarura ubuzima. Icyo cyonyine, Imana igaruye ubuzima, Imana igaruye amahoro wari warabuze. Ariko amahoro ntabwo atangwa n'abana b'abantu, ariko amahoro ntabwo atangwa na mwene so, ahubwo amahoro ni Imana iyatanga. Waryama ukumva ufite amahoro, waryama mu bicuku bya nijoro ukavuga ngo mfite Kirisito. Haleluya! Ukizigura, ugasinzira. Ayo mahoro niyo musabiye, papa. Ayo mahoro niyo musabiye, mama. Ayo mahoro niyo musabiye, wa mukobwa we. Ayo mahoro niyo musabiye, wa musore we. Arega hari amahoro isi itaguha, amahoro atangwa n'Imana. Haleluya! Yesu ashimwe. Ku murongo wa gatanu ngo abanyamahanga ngo nibo bazabagaragira imikumbi, kandi abashyitsi nibo bazajya babahingira, bakicira inzabibu zabo. Ku murongo wa gatatu avuga ngo ariko mwebweho muzitwa abatambyi b'Uwiteka. Imana ihimbazwe, haleluya. Ngo abantu bazabita abagaragu b'Imana yacu, muzarya ibyo abanyamahanga babatunze, kandi mu cyimbo cyabo niho muziratira. Imana ihimbazwe. 7 aravuga ngo mu cyimbo cyo gukorwa n'isoni kwanyu muzagerwamo kabiri, double, mu cyimbo cyo kumwara kwabo bazishimira umugabane wabo. Ngo nicyo gituma mu gihugu cyabo bazagabirwa kabiri, bazagira umunezero uhoraho. Mwakira ijambo ry'Imana. Imana ihimbaza, haleluya, Yesu ashimwe. Ngo mu cyimbo cyo gukorwa n'isoni, amen, mu cyimbo cyo gukorwa n'isoni, haleluya, oh himbazwa Yesu. Mu cyimbo cyo gukorwa n'isoni ugiye kugererwa kabiri, Imana igukubiye kabiri. Abantu bakubonaga nk'umuntu byarangiye, abantu bakubonaga ko ubuzima bwawe bwarangiye, ariko ijambo ry'Imana rivuga ngo mu gihe cyo gukorwa n'isoni, ngo mu cyimbo cyo gukorwa n'isoni, ngo uzagererwa inshuro ebyiri. Imana ihimbazwe, haleluya, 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 haleluya. Birashoboka ko hari ibintu byinshi byagiye mu buzima bwawe, birashoboka ko hari ibyo byahari byatakaye mu buzima bwawe, ariko reka nkubwire, ntabwo uzakorwa n'isoni kuko ufite Imana, ntabwo uzakorwa n'isoni kuko ufite ishobora byose. Haleluya. Abantu bazi ko ugiye gukorwa n'isoni, ariko barabibuze, barabitegereje, barabibuze, kuko ufite Imana. Haleluya, kuko ufite Imana. Yesu ashimwe. Ariko umuntu ufite Imana ntabwo agira ubwoba, ariko umuntu ufite Imana ntabwo avuga ngo ibihe n'ibihe, ariko umuntu ufite Imana ntabwo avuga ngo ibihe byacitse, no, kuko ufite Imana. Imana igiye kukugerera kabiri, Imana hari ibyo iguhaye inshuro ebyiri. Haleluya. Ntabwo uzakorwa n'isoni mama, ntabwo uzakorwa n'isoni wa mukobwa we, ntabwo uzakorwa n'isoni wa mubyeyi we, ntabwo uzakorwa n'isoni aho uri, ntabwo uzakorwa n'isoni kuko ufite Imana ishobora byose. Reka nkubwire, haleluya, abantu bari bazi ko ugiye gukorwa n'isoni, ariko abantu birahindutse, birahindutse mama, birahindutse papa. Imana ikugerera inshuro ebyiri, hari ibyo Imana ikoze ku buzima bwawe. Haleluya. Abisiraheli ngo bari bazi ko birangiye, ariko Imana ibafiteho umugambi mwiza. Reka nkubwire, Imana igufiteho umugambi mwiza. Ongera ugire umutima w'imbabazi, Imana igufiteho umugambi mwiza. Haleluya. Imana igufiteho ubuzima bwawe ntabwo buri mu bantu, ubuzima bwawe buri mu Mana. Imana ihimbazwe. Nasomye ijambo rirambwira ngo yafashe imigisha yose ngo ayirumbira muri Kristo Yesu. Haleluya. Ariko umugisha wawe uri muri Kristo Yesu. Yubahe, yubahishe umugisha wawe, Imana irawuguha. Umugisha wawe Imana irawuguha mu kazi, umugisha wawe Imana irawuguha mu bana, umugisha wawe Imana irawuguha mu byo ukora. Haleluya. Kubwo kugira umutima w'imbabazi, ongera ugire umutima w'imbabazi, nibwo Imana igiye gukorana nawe. Ongera ugire umutima w'imbabazi, nibwo Imana igiye kugendana nawe. Ongera ugire umutima w'imbabazi, haleluya, nibwo ibyo wari waratakaje Imana igiye kubiguha double, Imana igiye kubiguha inshuro ebyiri. Haleluya, haleluya. Mu cyimbo cy'ubwirabure, mu cyimbo cy'ivu, Imana igushize ibyishimo, Imana igusize amahoro, Imana iguhaye amahoro, Imana iguhaye ibyishimo, Imana iguhaye umunezero. Ahari ibintu bidafatika, Imana yashyize ibifatika. Imana igimaze. Haleluya. Ntabwo uzongera kurira. Reka nkubwire, ntabwo uzongera kurira mama, kuko Imana hari ibyo ikoze ku buzima bwawe. Ntabwo uzongera kongera kurarurira uri mu gitanda, amarira adashira, wihanaguza amashuka amarira. Imana iguhanaguye aya marira, Imana igukuyeho ibyari bidafite umumaro, Imana ikuzana ibifite umumaro, Imana iguhaye ibifatika, igukuye mu bidafatika, Imana iguhaye ibifatika. Ndahanura ubuzima bwawe muri aka kanya. Wari uri mu buzima budafatika, Imana iguhaye ubuzima bufatika. Imana igukuye mu bidafatika, igushyize mu bifatika, kuko ugize umutima w'imbabazi, ugize umutima wo kubabarira. Haleluya! Mu cyimbo cy'ubwirabure, mu cyimbo cy'ivu, Imana yongeye iguhaye ubundi buzima budasanzwe. Imana iguhaye ibyishimo bidasanzwe. Imana iguhaye amahoro mu rugo rwawe. Imana iguhaye amahoro mu kazi kawe. Imana iguhaye amahoro. Oh, amahoro, amahoro Imana irayaguhaye. Imana iguhaye ibyishimo. Abakubonaga babonaga ufite ubwirabure mu buzima bwawe, ufite ubwirabure mu maso yawe, ariko Imana hari cover y'abadayimoni ikuye ku buzima bwawe mu izina rya Yesu. Hari ibyishimo Imana igushyizeho. Haleluya! Wakira ijambo ry'Imana. Imana ihimbazwe. Akira ijambo ry'Imana. Ariko ndakubwiye ngo ongera ugire umutima w'imbabazi, nibwo Imana igiye kugendana nawe, nibwo Imana igiye gukorana nawe, nibwo Imana igarutse mu buzima bwawe. Haleluya! Ijambo ry'Imana muri Yesaya 59 aravuga ngo, haleluya, ukuboko kw'Imana ntabwo kwaheze ngo inanige gukiza, kandi ugutwi kwe ntabwo kwananiwe kumva. Erega ibyo ubibwira irabyumva, erega ibyo ubibwira irabyumva. Ongera ugire umutima w'imbabazi. Imana igiye kukugendana nawe, Imana igiye gukorana nawe, Imana igiye kongera igaruke mu buzima bwawe. Kandi nigaruka mu buzima bwawe, irakora ibidasanzwe. Iragarura amahoro mu buzima bwawe, iragarura amahoro mu kazi kawe. Haleluya! Hari intebe abantu bari baragukuyeho nk'abana b'abantu, ariko Imana yongeye yakwicajeho, irayikwicajeho, iyikwicajeho intebe. Haleluya! Wari ubimaranye igihe kinini, ariko Imana hari aho igukuye, hari n'aho igushyize. Hari aho Imana igukuye kubw'umugambi w'Imana. Haleluya! Wari umaze igihe kinini usenga, wari umaze igihe kinini utakambira Imana, ariko Imana kubwo kugira umutima w'imbabazi, Imana irakumvise, Imana ikugarutseho bundi bushya. Abantu bagiye kubibona batangare. Abantu bagiye kuvuga ngo: "Byagenze gute mama? Byagenze gute papa? Byagenze gute wa musore we? Byagenze gute wa mukobwa we?" Uzababwire ngo ni Imana yabikoze. Uzababwire ngo ni Imana iri muri njyewe. Uzababwire ngo ni Imana yampinduriye amateka. Uzababwire ngo ni Imana nubashye yankoreye ibi. Haleluya! Yesu ashimwe kubwo kugira umutima w'imbabazi, papa, kubwo kugira umutima w'imbabazi, mama, kubwo kugira umutima w'imbabazi, wa musore, kubwo kugira umutima w'imbabazi. Imana igiye gukora ibidasanzwe. Abantu babifataga nk'ibisanzwe, ariko muri ibyo bintu bisanzwe Imana igiye gukoramo ibidasanzwe. Imana ihimbazwe. Rero kubwo kugira uwo mutima w'imbabazi, haleluya, Imana igiye gukorana nawe. Wowe wari ukurikiye, wowe wafatanyije nanjye kugira ngo dusangire ijambo ry'Imana, tugiye gusenga Imana. Imana igiye gukora ibidasanzwe. Tugiye gusenga Imana. Mana, mu izina rya Yesu, turagushimiye kubw'umutima w'imbabazi usize mu Banyarwanda. Turagushimiye kubw'umutima w'imbabazi ushyize kuri buri muntu wese. Uhimbazwe, papa. Ndagushimiye ko mu cyimbo cy'ubwirabure utanze ibyishimo. Oh, haleluya! Mu cyimbo cy'ubwirabure utanze amahoro, mu cyimbo cy'ivu utanze ibyishimo, utanze umunezero. Uhimbazwe, papa. Haleluya! Umuntu wese wakurikira ijambo, reka rikore mu buzima bwe, amateka ahinduke. Mana ihimbazwe. Ndagushimiye, papa, kuri umukozi w'umuhanga. Reka buri wese uhindure ubuzima, ubuzima butari bufatika bube ubufatika. Oh, haleluya! Girira neza buri muntu wese. Haleluya! Buri wese agira umutima w'imbabazi. Ijambo ryawe rikore, ijambo ryawe rihinguranye mu buzima bwa buri wese. Kandi Mana, tuzafatanye dushima Imana. Umuntu avuga ngo: "Ndagushimiye ko wampaye umutima w'imbabazi." Umuntu azavuga ngo: "Ndagushimiye ko nsigaye mfite ibyishimo muri njyewe." Yari amaze igihe kinini, insengero y'umumama, yari amaze igihe kinini nta byishimo abona mu buzima bwe, ariko. Mana, umuhe ibyishimo mu buzima bwe, umuhe ibyishimo bidasanzwe. Yaraga adasinziriye, ariko uhereye izi tariki atangira asinzire, umuhe ibitotsi, kuko byose niwo bitanga. Papa, mugirire neza. Ndagushimiye Mana, ndagushimiye kuko ugire neza umuntu wese wari unkurikiranye. Ndagushimiye ko amateka yari ashaririye, oh, ukuyemo ibiryohereye. Haleluya! Ugiye gutanga ibiryohereye ku buzima bwa buri wese, uhimbazwe. Kandi ndagushimiye ko, oh, wambwiye ko hari ibintu byinshi byatakaye, hari ibintu byinshi byasenyutse, ariko ndagushimiye ko wongeye kubyubaka. Hari ibintu byasenyutse mu mama, ugiye kongera kubyubaka. Uyu mumama wari unkurikiye, hari ibintu byasenyutse mu buzima bwe, ariko wambwiye ko ugiye kongera kubyubaka, wambwiye ko ugiye kubikuba inshuro ebyiri. Haleluya! Hari uyu mupapa wari unkurikiye, hari ibintu byasenyutse mu buzima bwe. Yari yarabaye nk'umwirare, atazi iyo ari kujya, atazi uburyo ameze mu buzima bwe, ariko ugiye kongera kubaka ibi bintu byari byarasenyutse mu buzima bwe. Wongera ubyubake papa, ongera ubyubake papa, ongera ubyubake. Yongera avuge ngo ndagushime ko hari ibyo wubatse. Aya mafaranga yari yaragiye ndayagaruye, ubuzima bwari bwaragiye, reka wongere utange ubuzima ku buzima bw'uyu mupapa. Uyu mukobwa ndamusengeye papa, uyu mukobwa ndamusengeye papa. Oh, haleluya! Mugirire neza, mwiteho. Haleluya! Ibintu byasenyutse mu buzima bwe, haleluya, wongere ubyubake, wongere ugarure amahoro mu buzima bwe, wongere uzane ibyishimo mu buzima bwe. Haleluya! Mwana, ndagushimiye ma aka kazi kari karatakaye kagaruke, aka kazi kari karagiye kagaruke mu izina rya Yesu. Hari umuntu umaze igihe kinini adepoza byaranze, ariko kubw'imbaraga z'Imana, kubwo kugira umutima w'imbabazi, aradepoje biremeye, aradepoje biremeye. Papa, mu izina rya Yesu, imbaraga zawe n'ubutware bwawe reka bimwomeho mu izina rya Yesu. Urakoze kuko hari ibyo ukoze ku buzima bw'uyu muntu, hari ibyo ukoze ku buzima bw'uyu mupapa, hari ibyo ukoze ku buzima bw'uyu mukobwa, hari ibyo ukoze ku buzima bw'uyu musore mu izina rya Yesu. Ibitafatika bigiye gufatika. Haleluya! Uhimbazwe papa, turagushimiye. Ndagushimiye papa ku byo ukoze ku bantu bawe, uhimbazwe. Ni mu izina rya Yesu Kirisito hamwe ku musaraba. Gutaha, amen. Shalom, shalom.